Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu ni mudukubita iyo subscribe noneho ubundi tubashumikire rimwe tunakomeze kugeza tuyasoje wibuka kandi kunzogera aho ngaho akanya gatoya numara gukanda kunzogera aho biraba byariye nta kindi ubaye member wacu uhoraho noneho bonde uje uhora ukurikirana amakuru yacu mu ruko tuyashizeho ikaze reka noneho twihute cyane tugende mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru noneho ubundi nyakuramburire uyu nguyu yitwa Kassim Jumati Kayev ni perezida ubwo ni ukuvuga ni nka perezida wa Kazakhstan uyu nguyu ari kuri liste yabo Ukraine iri gushakisha kugira ngo ibashe inabice byihuse cyane bitewe ngo n'ubugambanyi uyu mu perezida akomeje gukorera cyane cyane Ukraine ndetse no gukomeza yakira Putin buruko bukeye uko bwije ngo nta ni gihugu cyo kwisi uyu mugabo Putin akijyamo uretse iki gihugu cya Kazakhstan niho ajya gukorera inama ni naho ahora ibingibi rero bibabaza cyane igihugu cya Ukraine kubera yuko uyu mugabo afite uko yavuganye na Perezida Zelensky ibyo yamusubije ntubimbaze reka nze mbikubarire mu kanya ntuje kure kuri Rwanda Paparazzi TV mu kanya gatoya mbahaye ikaze batuye mu Rwanda mwese mu ntara y'Iburasirazuba ndetse ukerekeye za Nyagatare mu mutara wose none ukavayo ukajya na Kibungo hafi na Rusumo aho ngaho abanyarwanda muhari mudukurikirana muri za Kirehe Rwamagana turabizi hari abataramu bacu badukurikirana gatanu kuri gatanu mbahaye ikaze nimuze tubane muri aya makuru atari ivumbi tuhashumike byanze bikunze ndabizi muba muhari abari Rwamagana hano za Kabuga tugakomeza ndetse ubwo twinje mu murwa mukuru wa Kigali benshi baradukurikirana hari abapolisi barara ku marondo hari abasirikare nabo barara ku marondo batajya bacikwa n'amakuru yacu ndetse bajya bacisha muri mwe nari mu bakatubwira bati turabemera cyane natwe rero tubahaye ikaze mu makuru atari ivumbi tubagezaho tuve i Kigali gato tujye hano Muhanga tukomereze ndetse nazahuye ni Butare mu mujyi noneho tujyeho gatoya mu burengerazuba za Rubavu ndetse na za Musanze mwese abari iyo muri ibyo bice mwese muri zo ntara ikaze nizere ko mwamaze kuba tayari reka twihute turebe uyu mugabo Kassim Jumati Kayev impamvu ki cyane cyane ituma abanyayikirene bamwijundika kugeza ubwo bavuga ko byanze bikunze bamushira kuri listi bakaba bamwica muri Ukraine hari website ishinzwe gukurikirana abantu batavuga rumwe na Ukraine yitwa Merivesitki niyo rwose ingi bisanga abantu bashakishwa na Ukraine ndetse binakontrolwa cyane bivugwa ko ishobora kubikorwa ikorwaho n'abatasi ba Ukraine rero ingi iyo bakushize kuri iyi website ubwo nawe rwose uri wanted mu buryo ubwo ari bwo bwose ushobora kuzikanga ijosi bariciye reka twihute uyu mugabo perezida wa Kazakhstan mu kwezi kwa gatanu perezida Zelensky yamusabye kugira ngo baganire none haramuhamagara telefoni irasona irinda yikuraho batabashije kuvugana nyuma haciye isaha imwe nk'uko tubikesha ikinyamakuru Moscow noneho nyuma uyu mugabo aza guhamagara perezida Zelensky aramuhamagara kuri telefoni ngo ariko yamuhaye umwanya utari munini cyane barimo baganira gusa icyo baganiriye perezida Zelensky cyavuga yamusabye ko byanze bikunze yakomeza mbega atakomeza gukomeza gushyigikira Putin mu bikorwa yakoze byo kuza gutera iki gihugu cya Ukraine ndetse aramubwira ati ntiwakabaye unanifatanya n'uyu mugabo Putin ubwo uyu mugabo yari amuteze amatwi arimo aramwumva ati ugakomeza gufatanya na Putin umuha rwose umutiza umurindi unamwakira mu gihugu cyawe ari umugabo w'umugome nk'uyu ntabwo byakabaye bigukwiriye wakabaye ubivamo uyu mugabo nyuma yaho yari amaze gukomeza yumva perezida Zelensky ibyo yamubwiraga kuri fone yaramubwiye ati uko byagenda kose
Jewe sinumva kugeza ubu ngubu n'iyo ntambara yanyu murimo habaye ubutumvikana, atari ko wowe wacishije make ukumva ibyo uyu mugabo ari kukusaba Putine, noneho ukabasha kukumvikana nawe. Ati ibintu byo gukomeza muhanganye ndetse musa naho umwe avuga ati sinarekura ibi, sinarekura ibi, sinarekura ibi, ni ikindi kibazo. Kandi mwakabaye mubasha kumvikana, noneho ikibazo mukagikemura. Uyu mugabo ibyo yabwiye Perezida Zelensky ntabwo yabyishimiye, kuko yagaragazaga rwose nk'ukubita ku rutare hatabasha no kuba yamwumva rwose habe na gatoya. Akomeza amubwira yuko uko byagenda kose amusaba we kugira ngo bumvikane aho gukomeza, na none baba basa n'abahanganye kandi iba ya deja iyi ntambara yaratangiye. Undi aramubwira ati naho ibyo kutifatanya na Putin byo ni ibintu biri kure n'isakirirego, kuko Putin tumaze imyaka myinshi tuvugana turi inshuti, nta mpamvu yo gukomeza kuba namwicaho kubera ko hari intambara ya Ukraine yugarije Ukraine. Ati ibi ngibi byo rwose ntabwo nabyishiramo ngo mbikwemerere naba nk'uryarye. Perezida Zelensky byaramubabaje cyane kuko ngo ntiyaramusuzuguye, ikindi cya kabiri ntiyamuha n'agaciro ku byo yari amaze kumubwira, ahubwo ngo yakomeje umubano we nk'uko usanzwe na Perezida Putin. Urwangano rero rw'uyu mugabo Kasim Jumati Kayeve niho rero ahangaha niho Perezida Zelensky bashwaniye kubera atabashije kumwumva, ndetse agakomeza avuga yuko nawe ari mubi, afatanyije ibikorwa bibi Perezida Putin akora ngo aramushyigikiye. Buri gihe rero uko uyu mugabo agiye, uko Perezida Putin agiye muri Kazakhstan, ibi ngibi bibaza cyane Perezida Zelensky kubyumva, kuko aba ari kuvuga ati se ni gute, ni gute kweri uyu mugabo washobora gukomeza agirana imishyikirano n'uyu nguyu Putin? Nakubwiye ko nta kindi gihugu ubu ngubu Putin ajyamo iyo afite inama yihutirwa ashaka gukwepa gato muri Moscow, byanze bikunze ahita ajya muri Kazakhstan kuko niho aba yizeye umutekano. Ndetse ikindi cya kabiri aba avuga ati ko hari iyo mpari mba mpari nta bwoba, na bukeya mba mpafite n'umutekano mba nwizeye. Rero nk'uko nyine urimo urabyumva, urebye nicyo kintu cyane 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 urebye ni nacyo kintu cyane bapfuye bakomeje gupfa, kugeza aho Perezida Zelensky avuga ati uko byagenda kose uyu mugabo reka tumushyire kuri lisiti y'abantu nabo bagomba kuzapfa. Niyo mpamvu rero ibinyamakuru byinshi byakomeje kugaruka kuri iyi mvugo ya Perezida Zelensky, avuga yuko uyu muperezida ahubwo akwiye kuba yaranapfuye, yaravuye ku isi nka Putin uko nawe byamugendekera. Mbega urwangano rw'abantu bombi, naho ngaho ruturuka ariko nyine ngo arye na Ukraine irye, byanze bikunze bazagwa miswi. Ayo ni amwe mu makuru tuba twikuriye ahantu mu nda y'isi, tukagenda tuyumva tukavuga ati reka tugende tuyegeranya turebe ibiri kuvugwa ndetse n'uko bimeze, tukavuga tuzajya tuyageza ku bataalamu bacu. Uyu mugabo namubasobanuriye ko ariwe perezida wa Kazakhstan, ari ukunda kwakira perezida Putin kenshi cyane muri icyo gihugu. Urebye ni ahantu yizera cyane n'uyu mugabo ni inshuti, kuko kenshi cyane niho akunda kujya. Urabona ko adakunda no kujya no kwa Lukashenko, kandi ari we umwita papa we, ariko akavayo agahita yigira hano muri Kazakhstan. Ni ukuvuga ngo rero niho Putin aba yumva ari hatekaniye. Uwiteka guhezagire. Ubwo turasubira mu yandi makuru, jyewe ndahari gatanu kuri gatanu.